Thank you.
kumfungurira. Ntabwo mfungura. Ngo? Ubwo ubone ibyo ukora bizarangirira hanga. Barakubeshye. Cyangwa se ngo ni njuhimwe. Fungura bahena cyangwa ngo usange muri yo nzu ngutsindemo. Barakubeshye. None ngo ino hatsange. Ubu nkubwije ukuri, nzafungura papaje. Fungura warwana we. Ntabwo mfungura. Nakubwiye ngo ninga usanga muri yo nzu ndakwica. Uranyica. Ndakwicanye n'ikingura. Ariko nomba kugivuga ko nakunaniye. Ubu mpetse cyangwa ubu ntebe. Abo ndeka nkubaze me. Ko wajyanye beti kwasa. Njye uzanjyana. Umva icyo nakubwira cyo bahena. Ufite ingorane Vanessa naramukaje. Agasanga wahejeje nyina hanze. Ufite ibibazo. Ntushaka ukingure. Kingura se. Mama ko yasanzabaye. Dusaza rwe rwameje hanze rwanze gukingura. Ariko bayine je wahereye wafunguye. Ntabwo mbafungurira mwembe. Umuntu azafata inoti y'igihumbi yitize amafaranga data yasize nimurangiza ngo muramwice. Nanye ntabwo mfungura none ndebe icyo munkoraho. Amafaranga igihumbi wakoreye wowe? Wakoreye? Fungura. Yakora none no mama mbarumbwire. Tamya ko muri gupfa igihumbi nakumirwa pe. Tutagipfa. Tutagipfa. Yagikoreye yakinjije. Kingurira di. Ubundi kugeza ngo ubuntu uramenya ko urungu rwa rurujura mugira afungure nge nigire kwirira ubundi y'igihumbi n'urugo wakimurekeye ku buryo giteze impagarago uzanya ngahe kime kimeze wewe winjije ngahe cyakagahungu kirirwa kikarakasanga ngo nagakoze k'Imana kagusigira ngahe Imana igahemba ngahe bamubwire mama uvuga ibindi ndekereshere utazatuma nkubahuka tembera ceshwa aho ngaho utazatuma basi mu gikari harakinguye wowe naramwe hafunguye kugira ngo ufungure hari icyo usabwa Basi nkore iki kugira ngo nkingurire? Kugira ngo ufungurire. Vuga ngo bahe urakaze. Naye by'igihumbi by'ubyihorere cyagiye kareme. He? Ngo mfungurire urakaze wa mahero. Kare kose si uvuga buri kibundi wari ufugira iki? Umba bahe na. Ugende uri bugaruka ariko. Uratinye gukankingira na wowe. Ese ubundi nkanjye bumba kingiranye? Nyira nkomakuru. Makuru ni meza. Nuzi byabaye. Uzi ko mugore wanjye agiye, muntagashaka kubona Betty. Narabivuze. Uramukobwa we ntashobotse. Ntabwo nje kugira ngo umbwire abashobotse n'abadashobotse. Wese niwe ushobotse. Niba atari cyo cyari kikuzanye waruje kugira uti wanjye. Njeje kugira ngo ngire inama umbwire icyo nakora. Mbere y'ibyo byose, nizere ko yajyanye na ruriya rumunarwe. Rubyibushye uko rwishakiye. Umuntu ntagamukurikiye. Waracyahara ariko nakombwira n'icyo nakora. Ura mugore wawe bumuretse. Abanza agende yicara tekereze neza. Wenda yazagaruka yarisubiyeho. Sikwagira ngo yari yarahawe za burundu. Za burundu? Izo ntuze guriki? Umva reka nkubwire. Cyakoze ibyo uvuze ndabyumvise. Gusa yari yaravuze ko yari yifashe ngo atashaka kubyana nanjye. Niko mukuru umuntu zo muntu yambwiye. Urukumva? Ngo kugira ngo tubyarane ngo rukunze abanza nkamwandikira mitungo yanjye yose. Nyumvire. Yikanzira yanzobeye hari terura yegera wadanje n'isahani icuze impamvu kiragiye namunize ntamunize ngo muheze umwo aka nkubwira ariko si ubundi aka nkubaze waza kunguta umugore wanjye umushaka hehe kimunigagura uzi ko na urengera urakabya kurengera wowe utarengera uri kumwe nawe uri kumwe nawe yumva rahemeze ikaraseke pano kaza kuno kosa ko muzanye kwirakaza harakaraza so munzana ho bucucu akundi niki gitumura muri umuntu utamusezerera ngo agende Nene mama ko nkuze ubwo nta kintu muziranyeho ariko sura mwana ugiye napanga iki nawe Niki gituma atava mu rugo ngo agende Yagumye mu rugo kugira ngo asigane na Betty Cyangwa hari byo muziranyeho Oya gusa ikiriho nuko ntago Betty gusigara wenyine Niki gituma atava mu rugo ngo agende Reka nkubwire cyakoza ibyo mbwiye ndabyumvise inama ugiye ndabyumvise sibyo ahubwo reka nyisanga abantu Kaho jenda, jenda. Ariko, umenye ko umukobwa wawe atoroshye. Ndakira umwana ariko tuko yakugurewe. Byakuyobera ukaza kungisha inama. Hamwe nkubakira urugo.
hite se mana ni sawa kutagarutse mu rugo sawa tinyemeres oya igihe nikigera nzasa nuzo zatuzanira kantu se kujya tugupasura mu sister wacu cyangwa ni bya bindi byaye akantu ubwoko ki wagise ngo uzamujyanira ubundo wapi umusaza ahita kurangiza ariko yeko ari umuntu w'umujama uzazana amaketu eh tuzabikora eh umva se reka nigendere okay no se wagenda ntago aya makuru kandi arabikwemere makuru ubwoko ki umva urabona igihuza mu rugo murabona Vanessa anyirukanye muri sa buriya Vanessa agira umutima mubi yari yarazengereje umubyara wacu witwa Gabito baga mu rugo ariko wenda numvishe ngo uri umunyamasengesho buri uzamusengera ahinduke ariko nutabikora vuba uzamenye ko uzaba uri gutiza icumbi shitani wewe kado urakoze cyane reka nigendere okay genda ariko nawe uzajya ugaruka kudusura nkumbuye kubona mera gufata ha handi hariya kujugunya hanze Yigeze sega kubye beti ndagize asigaro ndindi umugabo niko hari byose seza kubye umva buriya nubwo ari papa mu bagabo nacunga nabo yazamo gusa nkuko yakuzajya ukora ibyo wishakiye gukangana kwa data uranyumva neza kandi nkubwira urakoze ko namungiriye uzahinga imishahara neza sibyo umva nako nkwingingira kureka kuryamana na kiriya gisaza ahubwo ndagira ngo umenyeshe ko ujye waruzinze witegwe kuko nza gutungura nko mukuru wawe yatumwe we bigucange ucanganyikirwe ariko urasetsa koko niko reka nkubwire ngiye sindi sara ku buryo wantungura urukumva tuze duturane kubera ko buri wese afite icyo avuze mu rugo sindi kukwinginga umva nta kintu nturishamo urukumva nyumva neza umunsi se wowe umaze iki kuri icyo nazi nta kintu wisha nani cyo kijije usibye kubona utumbara ubyi namanga aho wundi waro wa umva reka kunsa kurizo umva ejo Mama, uziko nisiga afite bitama umva uteye mu bashaho. Koma na. Nta kintu amafaranga adakora. Mwana ariko wambanye cyuma. Umva nsigaye narahumutse nacanye ku maso nandi bona amekira nsigaye mfite. Umva nuko basesekamo imiye tukabonka iyo tata we. Ni byiza rwose. Niko se kutambaza iby'ubukwe we. Yo, aho gukoze yasonyibutse we. Ese ubundi ubwo bukwe bwawe we ko budataha bwaratinze pe? Shana bivuyemo. Ngaho. Ushaka se noneho muzungu umva nabonye ngomba kubanza nkashaka ikofi pigi cyana kibiyo umva nkubwire maze twebwe twarababuze eh wowe se siwe wanze kwishingira shawe oya kujya ibintu byo kwishingira ntago ari byo papa yamita nakora mwibagiwe no kunagira amahane yego papa ubwo ugiye kumbwira kandi muzi ubwo ugiye kumbwira ibya papa wowe si muzi sha nyine papa wanjye ni ikiraya ariko ntagomba cyaka nyine kumwigana cyane banguye gucisha make umva rero nkubwire ufite amakuru none hashyushye ngiri muruka giri muruwe umva nabo kaba batipe bazaga mu rugo ngo shanda babona wow ndi wigikara rero ngiye ngira ngiye ngara gushaka yibuta tu yarancaka umva mu byamana we uramutipe siko mwibutse ubutipe ukeye